Ariko se mwana we, ubona ntaravumwe n'Imana koko? Kubona marimi icyumweru cyose ndi umuntu w'umugabo ntanatuke yifashe. Papa, mbona atari ukuvumwa n'Imana. Nese ari Imana ko yageza igashyiramo n'imiyaga, mbona ari imivumo y'iwanjye. Jesus is Lord. Kubona mara ikinyejana cyose narya nitwa ngo ndi umwana w'umuyobozi, icyaba ari ukwinyesebura gusa. Undi iki cyana nacyo ra warwana we, ibyo bintu ntukabikerese, nawe n'ubu umugabo uzabikenera. Jesus is Lord. Sha papa, usibye yuko wavuga ibigoramye imihoro ikarakara, hari inda ebyiri zaje kukureba, harimo imwe ishinyitse imikaka, nari ngize ngo ni intare nteye. Kagira inkuru sigeze ziza kundeba se? Mwavuganye iki se? Zaba zarakumbajije se? Ongeraho ngo n'umunwa wo kuyibara. Akugira amagambo menshi. Ndetse ko nta n'iziriho. Ase ubundi papa, buri ubarimo angahe yatuma bagwiga nk'akanyamaswa karibwa? Wahora n'iki wa mwana we? Umwe murimo 10K, undi murimo 50,000. Ariko se papa, wabajyagamo amafaranga angana gutyo ni agafuka k'umuceri wagura? Yewe wa mwana we, ntuzi se ko uvuga ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo? Reka wana, ibyo byari ibya kera, ubu baravuga ngo niyamukoraho. Ariko reka nkugire inama itari agakecuru. Iriya urimo 10K uzayikuzeho, ariko iriya urimo 50K yakwica. Yaje yifunze nka ramba, ubutaha izaza imeze nka kabutura. Iryo ni iterabwoba wawe. Ni amafaranga yanjye. Uzanywe n'amaguru cyangwa n'amafaranga? Ibyo ntibikureba, icyo nshaka ni amafaranga yanjye, kandi ndava hano nyajyanye nyabura ntwara wowe. Nanjye nagorwa uzamaze amafaranga urabona nyafite. Ariko ubugabo bw'ubu bwabo baho, naguhaye ibyanjye nawe nyishyura. Jesus is Lord. Gusa ubwenge buke n'ubujiji, urabona umeze nk'ufite amafaranga, umeze nko gusakira amata ku kimasa rwose. Ibyo ntibindeba, nshaka amafaranga yanjye. Alegisi. Karame papa. Ngwino nawe wumve. Ariko ubwenge buke bubaho kabisa. Urabona imbabura imaze ibinyejana ibyo imanitse, none nawe ngo urashaka amafaranga. Okay, ndabona mutari kubyumva, reka nze mbereke ko ntawe urya kanjye bagaheze. Abapampe muze mufate kano kagabo mukajyane mugasobanure, ndabona ko atari kumva ibyo nkabwira. Mubuza wangu none uzumvirije rinyine.